Ubu rero ndahamenye, ngize amahirwe ko nkabonye. Ni uko atashyizeho mikoro. Ntabwo mpava nubwo badahari. Ndabambira ahangaha hafi kuba nk'ipoto. Ese ndabigenza? Nsumva nta kabaraga mfite. Inyana y'imbwa ize nirangiza intere inda igenda, ubwo habe na telefone, habe n'iki, n'ukuntu yari yambwiye ngo izamfasha, ngo izajya impahira. Nanjye reka ndahicara mpaka ndahicara ku buryo ndeba igihe azira urabona n'icyansi yose. Reka ntegerereze aha ngaha maze nze kureba icyo aza ambwira. Ese yari azi ko iwe ntazahamenya? Yewe we, ntabwo azi ko igisiga cy'ubwarurire kinyemye. Ubu rero karamubaye, araje yibonere, araje yibonere. Nubwo nta mbaraga afite, uko ndaba ndi kose ndakoresha imbaraga mfite zose. Nta kindi ngiye muri uru rugo, ndategereza ndebe igihe batahira. Kandi ubwo ngubwo ikimbaho cyose ndakirengera, nta kundi. None nagira nti ibyabaye byabaye, nakora iki? Nanjye ngomba kwirwanirira kandi nkirwana, kuko ntabwo ntashobora inda bashobore kubaho nakwitunga uwayigira atagomba kugira icyo. Ndaguma aha rwose. Ariko rero sha, bariya bantu, ariko ni abana beza, ba bantu batuvuye kuza gusura ni abana beza pe. Inga gusa. Ese kandi ibyo ni ibiki? Muri aho? Uraza kumenya, uraza kunsobanukirwa uwo ni we. Ni amahoro se? Ese chérie, ko utasuhuza umushyitsi? Cyane ni ukuri iwacu. Njyewe si imbwa, iyi nyana y'imbwa yawe yakuruza asuhuza. Njyewe ngo uyu mugabo wawe ntabwo yasuhuza n'umushinga. Njyewe ndagira ngo usobanure ikintu kimwe. Iyo ubona ibyo wankoreye, ntabwo ubizi, ntabwo ubizi. Imbwakazi y'umugore iza kunukira umugabo mu rugo rwanjye ni iyihe? Nta soni! Rero wa mugore utaza Nta soni wowe aha ni Njyewe niyo n'abana uri ku mugabo wawe Uratinyuka ugatuka umugabo ko atarimo kuvuga, nasobanuriye icyo turimo kuvuga. Ibyo Ndavuga gupfa bye rero. ntacyo nshaka kumenya, ahubwo nsohokera mu rugo hano. Dusohokamo ye turi babiri. Mbwira, uyu muntu bite? Umva, turi babi. Uyu mugore bite? Ubyumve neza cyane. Chérie, nanjye Nagusobanurire, nagusobanurire aho. So ndi kubona rwose nanjye ubwo guca n'umwe. Uri mushyashya rero, nibwo ukibona. Mbanza nkwiyereke neza, nibwo Kuko ukibona. babivuze ukuri koko. Oya, nta hantu nzi. Bavuze ukuri ko abagabo batanyurwa. Ihangane Ni iki gusa. kintu wamburanye gituma mbwiza ukuri? Reka mbanze yisobanure. Navuga ko atanzi, ndasohoka mu rugo rwawe no mu Uyu mudamu uramuzi? Ntabwo nsanzwe ndi wamugera. Chérie, kuguca nyine nanjye n'umwe uko uri kubibona nani ko ndi Gutya kubibona. gutya ibiki? Ni ukuri ntabwo mbonye guca, mbese meze ng'unumiwe, meze ng'umiwe. Umugore ntabwo muzi, ntabwo uzi uyu mugore hano. Oya, uyu mudamu Da, da, uramuzi? da, da. Uyu mudamu uramuzi? Mbabarira umbwire, uyu mudamu uramuzi? Gusobanura iki gihe, ubugabo bw'iki gihe Umuntu bwose, utinya gutuka imbere y'umugore wawe. ubutekamitwe, bukaza None si bukamenyera. mwice cyangwa munige cyangwa mu Ikintu iki ni Ngaho iki? niga. Ni iki Niga kintu ariko wamburanye? akira, Ni iki akira, kintu wamburanye? akira, Ni wowe iki nkora. kintu wamburanye Akira. gituma ujya Njyewe kuzana oya abagore mu niga. rugo rwanjye? Oya, ariko mureka niga, mureke nige rwose. Njye ntabwo hano turi kurwana, icyo ni icya mbere, ariko nawe uzi ukuza kunyisindikaho. Uzi uwo ndi we njyewe? Buriya rero wari wibeshye. Ibyo ndi kukubwira niko bimeze, ntabwo rwose bwibyo nanjye uri kubona nibyo ndi kubona, nibeshye inzira Waje si gutya. wirata, wirata, wirata. Mbwira rero ko nta kosho Ko wanyemeye. nta ku buryo ndawaza uri gutukana iposho, si iposho ikuguha iposho ry'iki bimeze gutya? Ry'iki? Ntacyo, ntacyo. Baho tukana Wambwiye ngo maze iki? turebe. Ngo binsobanurire. Wari waranyihishe, warangiye ukora ibyo ukora, urangije Ukagenda uragaruka, wambwiraga guhaha, ukagenda ugataha urangije ijoro. wagiye ugiye. Sobanura impamvu yawe niba utazi. Nyine ubwo ndimbwa nyine byarangiye, nimba ndimbwa nibwo ndimbwa. Nanjye nayo. Kubera iki se Ubwo nariwe nayo nyine, niba siko nanararanye nawe koko ko kubera Niba ko ubyemera nyine wararanye. ngo nanjye nariwe n'imbwa, none se umuntu yagira ati Nimba warariye imbwa rero igware zigenda wirwane. Babaze. Uriye imbwa nyine Agiye ndakunda. kuko abakubonye rero uziko umva n'ifoto yawe n'amajwi ndayafite, ahubwo wicara ubizi neza ko ibyawe bikomeye. Ubu iyi nkuru ndayibwira abana Ijambo bawe ryose ngo waba iki? waravugiye iwanjye. Ndababwira ngo iki? Ngo hano haje Cyangwa kurwanira wagize ngo umugore. ntaje ndi ba bagore b'injiji mutoraguririza iyo ngiye mu bisambu, mukagira ngo twebwe ntabwo turi abagore b'abanyamugi. Ubu twarisobanukiwe ko abagore b'i Kigali kumva neza Ni ibyo ku buryo waje waza uvuga byose, ku buryo n'ibyo waza waje uteretamo utukana, uje byose, ukavuga neza n'ibyo waje ikibazo cyawe wiyemeza, ntabwo narabifashe cyakumvikana. byose. Mutazagira ngo muzajya mwinjira uko mubonye. Oya, ntabwo iwacu ni kwa Nigire. Oya, nawe urakabije. Iwanjye se ni kwa Nigire cyangwa Ubwo nawe nimba toilette ndimbwa nyine ijyamo nawe uri kumva ubwo icyo uri cyo ngo wararanye nawe, nta soni. Oya, njyewe ndagira ngo nkubwire, reka nkubwize ukuri. Mana we! Niba uvuze kuri yo Nta kintu. ukaba uvuze ko nta kintu ushobora kumva, kuko nta kintu ushobora kumfasha kwirinda. Nemera. Gufasha sindagufasha. Nimba ndi imbwa ukaba uri kumbwira ngo ndi imbwa, njye Nta nagufasha. kintu ushobora kumfasha njyewe. Eh. Nta kintu ushobora kumfasha. Uyu mwenda nanawuciraho ahubwo. Kandi wanawuciye ubwo Oya. urawudateje. Sobanurira neza niba Ngaho nyica, nyica. Ariko uyu mugabo ndamugenda. Nice, Ushobora nice. kwemera ikintu ushobora kumfasha? Amaboko urayamanura. Yuko gusa ubwo tuvuga yuko unafite imbaraga zo kunangurika, mvuze ngo njyewe ngiye kurwana. Nuko Nawe ushaka kurwana nanjye ndaka njye amabyi, noneho njye umwanda nibyo ushaka noneho. Ugenda ujya mu Buriya rugero. turwanire. Yakorewe urabona ukuntu tufu. Nyororo. Akira se, akira. Kuri ubu ngubu iyo nda ntabwo ari iyanjye, sinzi na nyirayo. Nimba uri nawe no kumva ko nanayiguteye, Reka shaka nkubwire. undaga cyangwa ujye mu mategeko n'ahandi handi kuyemera. Uva ngusobanurire Maze neza. ndebe icyo uri Uva ngusobanurire. urandwara. Amajwi yawe yose narayafashe. Birakureba. Ibyo wakoze byose narabifashe. Ibyo birakureba. Uzaza ubisobanure. Ndamaze. Umva, nta nubwo nakwiye nawe no guta igihe cy'ubusa, ahubwo umuntu abaribwa n'imbwa akabimenya. Ubwo nanjye urangiye. Uramaze, cyangwa uzaribwe n'abazimu, cyangwa uzaribwe n'ibindi byose binanashoboka. Ndacaho nta kundi. Caho nyine polisi ibingiraga ibiki. Ingaruka yabyo uzayibona. Nushaka genda tumuka, va aho ngaho, genda no mu rugo. Ahubwo ubifeke cyane, uzabona. Si uri kureba kandi ibyo bintu bishobora kuja biranabakora. Bizakugaruka wowe. Ninjye mugabo nje nyine chéri, ngo chéri koko ni ukuri ihangane pe. Ubwo yaba ari ibyanyu, ubwo se ngubu bavuye hano akagira ni ukuri ihangane, mbabarira. Ese ubu koko rirashya maze ubundi rije gute koko mama nyagasani? Umva chéri, umva.